hari hakonje naye nafashe umupira nari nambaye amaboko nyashyiramo imbere murabyumva amaboko aseruka hasi telefone nyifatira hano hasi ariko amaboko arimo imbere nkomeza ndicatingira ngiye kubona mbona umuntu kubera ko hari ku muhanda umuntu w'umuhungu aturutse inyuma ahita yicara kuko agasima kari kare kare ahita yicara iruhande rwanjye neza twama twegerana nk'uko mureba negeranye n'intebe yamanyegera neza neza aranyegera gute ibitekerezo birabanza bikayoba izo ni ingaruka z'ubwoba ukora ibyo utakagombye gukora kuko deja warubaye umugore w'abantu kandi byari byakunze ni ukuvuga ngo iyo aza kumfatira nko mu nzu aho ho yari gusiga nteye n'indatwaza. Hi guys, welcome and welcome again. Now I pass it to the beauty TV show. Ninja nyine kwini twashwanye. Kwini namwirukanye. Guys, nukuri mba hi pass it to the beauty. Nuko mubona ndi genyine. Kwini yabuze. Egize izindi mpamvu zamufatiriye. Noneho ntiyaboneka. Ariko kandi ntago byambuza gukora umunwa wanjye nyine. Ndabishoboye cyane nimugira ikibazo turabana nk'uko bisanzwe so nongeye kubashimira abakomeje gukora subscribe muri benshi muri beza muri imfura murakabyara murakora neza murabikora nk'uko tubisaba nk'uko tubibabwira umunsi ku wundi guys ni ukuri nta kintu twabona tubashimira nk'uko tubyifuza ariko turabizirikana ni ibintu duhoza ku mutima yacu turabashimira cyane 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 abantu bari hanze ya Nairobi kuko twege hano turi mu gihugu cya Kenya abantu bari hanze ya Kenya turabashimira by'umwihariko kuko muradusupportinga birenze aba diaspora bumvura imituvuga aki mukora ibintu byiza muraduhamagara muratwandikira muduha amafaranga ntabwo twareka kubivuga abampaye muri kicyumweru hari abantu babaye kamesaje muri kicyumweru ndabashimiye cyane n'abandi mukirimo murabitegura mugire vuba zashize izo naraye nakiri so natanu kuri muri rusange ari aba hano muri Kenya mudukurikirana hari abamama benshi badasiba hari abapasiteri noneho we ye baba we uzi ko dukurikirana n'abashumba ejo bundi duheruka kujya kuririmba ahantu korali yacu. By the way, hari abantu batazi ko turi n'abaririmbyi turi bakabaganza ku myanya y'imbere hari abantu duheruka kujya kuririmba sha noneho hari hari umupasiteri uvuye mu Rwanda w'umushyitsi arahaguruka nyine asuhuza amateraniro agiye kubwiriza tugiye kumva twumva aravuze ngo hari abafrendi wanjye nabonye hano ngo bo kuri social media ngo nibapepera amateraniro twumva nyine atuzamuye twumva n'andi magrada twambitse twumva ni byiza cyane turabishimye. So abantu mwese mudukurikirana ahantu hose waba uherereye umuntu wese udukunda twebwe tugukunze double umuntu wese udushigikira natwe tuzagushigikira. By the way n'umushuti wacu Kado yarakoze igiterane cyiza mu minsi ishize cyiza pe turamushigikira twari twagiyeyo dusa neza umuntu wese ukora ikintu cyiza akadukenera natwe twaramukeneye akatwitaba cyangwa akadukora ibyo dushaka natwe ahantu hose muzadukenera mujye muduhamagara tuhababere. So rero dukomeje kubana namwe nje hano kugira ngo mbahe amakuru atariho ivumbi. So guys nje kubaha ubuhamya bwanyu burangiye ko mubona ubu nahuye n'ibintu biteye ubwoba hano muri iki gihugu cya Kenya nuko ntajya mbasha kubisubiramo nahuye n'ibintu biteye ubwoba mu buzima hano bwabanje kuncalenjinga numva mbaye numva nshatse kukivamo iki gihugu numva ndihebye ndihebura wa mugani wa wa muyumbi turiheba turihebura. So nibyo ngiye kubabwira rero nahuye n'ikibazo gikomeye nkigera hano muri Kenya hari ahantu twari dutuye noneho ngiye nabanaga na musaza wanjye nari nkiri singo na musaza wanjye ari singo tuba mu gasingo rumu n'icivuga noneho twabaga mu kantu k'agashambrete turi twembi nabanaga n'umusaza wanjye mukuru kuri njyewe noneho duturaho imyaka myinshi icyo gihe nta n'akazi nari mfite nta kintu kimwe nakoraga noneho bukeye
umunsi umwe kuko bwariraga urumva nirirwaga mu nzu nta kazi nta kinirwa ndyamye nkare byo ndeba bikarangira nkumva ndaboyitse haba ku mugoroba kuko tuba mu mapilote tuba mu mazu y'amapilote mbese ageretse ama etage noneho twe twabaga muri etage ya gatatu kubera n'ukuntu habaga hakonje iyo bwajyaga kwira naravugaga reka manuke nge hasi kuma botique yabaga hari nicare ntarame wenda amasaha y'icumi yo kuryama nzamuke ngiye kuryama uko nabaga kuko icyo gihe musaza wanjye yakoraga akazi k'ijoro so nero nkagira irungu ngenyine nkajya gutarama hasi kuba botique nakubona amasaha yo kuryama ageze nkizamukira nkajya kuryama umunsi umwe rero ndamanuka icyo gihe nagiraga agatelefone keza kaka iPhone nyamara mukazi wanjye wari warakampaye iPhone 7 noneho ndayimanuka rero ndavuga reka mbe ngiye kwicara kuri botique nkomeze chatinge bisanzwe ndamanuka kwa kundi nsanga kuri botique umuntu wacuruzagamo yari umunyakenya ariko wari umushuti wacu yacuruzaga ibiro by'amata n'ibiki twari duturanye n'irindi duka ry'abanyarwanda ku ruhande ariko mbona bose bari bize kuko yari amasaha y'umugoroba buri wese ahuze nyine ari kwikorera ibye ndavuga ngo reka ngiye nicare hari utuntu tw'utubarikoni hari akasima nyine kari aho ngaho umuntu yakwicaramo ugakomeza ugacatinga mba ndicaye nkomeza ndacatinga ariko hari hakonje naye nafashe umupira nari nambaye amaboko nyashyiramo imbere murabyumva amaboko aseruka hasi telefone nyifatira hano hasi ariko amaboko arimo imbere nkomeza ndicatingira ngiye kubona mbona umuntu kubera ko hari ku muhanda umuntu w'umuhungu aturutse inyuma ahita yicara kuko agasima kari karekare ahita yicara iruhande rwanjye neza twama twegerana nk'uko mureba negeranye n'intebe yamanyegera neza neza aranyegera none ngo mpindukire gutya mbona ni igihungu cy'ikinyakenya cirabura umutima wanjye uhita ukubita kubera ko abanyakenya abenshi bene abo bahungu baba ari abajura nta akenshi aba ari abajura noneho umutima wanjye uhita ukubita kuri telefone yanjye ndavuga ati ubu niyo yabonye niyo yaviziye ubu iri ngiri iragiye nta kindi mpita nyifata mpita nyishyira mu mupira gutya mo imbere kuko amaboko yanjye n'ubundi yari mu mupira mpita nyishyira hano mu mupira mo imbere nawe nta nubwo yigeze asuhuza nta n'ikindi kinigeze ambwira ahita ambwira ngo si fice y'iyo simu ngo sitake simu yako ngo ntabwo ari telefone yawe nkeneye mpita ambwira n'ubwoba bwinshi ndi kujugunya numva inda kera yuzuye amazi n'ubwoba arangije atambwira ndambwira sasa unataka nini atambwira nataka wewe ukwe bibi yangu ni ukuri kw'imana mbabwije ukuri ntago icyo gihe ari njye wavugaga hari ni nka yesu muri njye wamvugiragamo kuko ubwoba nari mfite ntabwo bwanyemereraga no gusohora ijwi mutambwa ngo urataka aramwe ngo ntago ushaka telefone yawe ndashaka wowe ni wowe nshaka umbere umugore ndamubwira oke sinigeze ntekereza kabiri sinigeze kwa kundi ngo nzagusubiza ejo nahise nsubiza direkite ndamubwira ngo ndabyemeye guhera none ahambaye umugore wawe nawe niba yarabonye ko mpise ngira ubwoba bwinshi ahita ambwira ati sasa wewe shyira umutima hamwe rekana n'ubwoba ndashaka ko tubanza kuganira nawe atari ko tutaraganira ahita azamura ishati gutya yari yambaye agapira arambwira ati ntureba ngiye ndi umujura none uko yambwiye mimi ni muizi ni kwata niko na bunduki ati mfite mbunda azamura agapira koko yari afite niba ari pisitori ngiye ni n'ubwa mbere nari mbibonye ariko nabonye ari imbunda afite bene ahangaha mu kuboko kw'iburyo aho nyine iruhande yaho kuko nge nari nicaye hano nawe yicaye hano ariko ayinyereka muri uru ruhande mana we noneho yanyeretse imbunda numva umusatsi umvuye ku mutwe numva ibyanjye birarangiye numva akambayeho ibindi byose sinzi ikintu cyankoreshaga
nakoreshwaga n'ikindi kintu ntazi kuko namusubizaga n'ibyo ntatekereje noneho arambwiye ati sasa ukundeba ndi umujura ikindi atakura telefone mu mufuka agira gutya aranyereka ati ifoto ntago wumvise umuntu baheruka kwicira umusore baheruka kurasira hano Soweto naga soko duturanye hano hafi ndamubwiye ati narankumvise kandi koko nene namwumvise hari umuntu bavuze ngo barasiye hano mu isoko ngo w'umusore ngo w'umujura ntiyari haciyemo n'iminsi ibiri nyine numvise iyo nkuru arangije arambwiye ati uyu muntu ntago wumvise umuntu barasiye Soweto ndamubwiye naramwumvise ati uyu ari kwa best friend wangu kabisa ngo yari inshuti yanjye cyane ati bamwiciye hano ejo bundi ati niyo twakoranaga niyo yari inshuti yanjye magara ati rero abo bantu bamwishe ubu nyine bari ni ngiye barimo barahiga yivuga ati barimo barampiga n'ubu nyine ubu wabona baje baraturuka hano inyuma kuko twari twicaye tureba gutya ati baraturuka hano inyuma yanjye niho bagiye guturuka abantu bari kuza bashaka n'abapolisi ati ariko kubera ko nicaye aha nicaranye nawe bo barakomeza batambuke baziko nakomeje imbere wowe rero ikintu uri bugiye ugiye kumfasha muri aka kanya ntago wemerewe gukebaguza gutya ngo ugaragaze ko mbese ufite igihunga cyangwa ubwoba womere nk'umuntu turi kwiganirira turi abashuti nyine nk'undi boyfriend wawe mana we nikiriza gatararanyiza kuvuga ambwa ati nushaka uba uri kunsoma nushaka uba urimo icyo ushaka bityo ukora ariko ntundase mana we yesu nagize ubwoba mu isi mana ntaragira kuva nabaho aha kwa kundi turi nawe umutima ntago wari utuje kwa kundi turimo kuvugana gutyo arimo kumbwira nyine ko hari abantu abasapolisi barimo baramuhiga hari imodoka ije imukurikiye mbese yicaye aho mu rwego rwo kwihisha noneho kwa kundi akiri kumbwira nawe umutima we ntiwari utuje arambwiye ati reka ninjire muri pilote hejuru ubwo ni handi wacu aho twabaga ati hejuru hari abahungu banjye b'abafrendi bahaba reka mbavugishe ntuhaguruka turaserera njye nawe ndavana nkurashe ntuhaguruke hano reka njye hejuru muri etaje mvugane n'abo bahungu ndatangaruka dukomeze tuganire njye nawe ahita ahaguruka yavugaga wabonaga se n'umuntu ufite ubwoba nyine ushikagurika ahita ahaguruka arazamuka muri ya pilote mbamo ariko habagamo abandi bahungu b'abanyakenya hejuru niho yari agiye kwa kundi ahaguruka numvise afunze urugi rwa pilote mpita mpaguruka nanjye kandi yari yambujije ngo simpaguruke noneho mpita mpaguruka mpita ninjira muri rya duka rya wa munyakenya wari uri aho hafi yanjye nyine uwo muri iyo pilote tubamo yacuruzaga amata yitwaga Martin sinzamwibagirwa mpita ninjiramo n'ubwoba bwinshi ndamubwira Martin ndi kurira napfuye ndi kujuguma ahantu hose uyu muntu twe twicaranye hano wamubonye ati namubonye ni umujura Martin ibaze ko nyeretse n'imbunda namamuhurutirira byose ibyo yambwiye kandi yambujije yanambwiye ngo nimpaguruka ngo arava aramikinga ashobora ko avuye aho ngaho andashe Martin arambwiye ati imbunda wayibonye urishuwe neza wayibonye ndambwiye ni ukuri ko Imana nayibonye afite imbunda hano kandi yuriye muri pilote yacu hejuru ngo hari abahungu baba hejuru ngo nibagiye kureba kwa kundi nasaze ndi kuvuga amakuru ndi kuvuga nyine mpuru yaha yose wa muhungu barasohotse muri pilote nahindukiye gutya duhita duhuza amaso nawe ariko kubera ko kuri iryo duka hari hari urumuri rwinshi nyine itara ryarakaga niba aravuze ati ninzamo hano wenda abo bantu bari kumpiga bagasanga ndi ku rumuri birabafasha kwihuta kumenya no kumbona asa n'uwijijishije ariko angira atya azamura ingohe gutya asa nk'unyicira isiri nk'aho yashatse kumbwira ati garuka twicarane tuvugane mbona agize gutya namavuga ngo ahubwo ndasire muri iri duka kuko kugarukaho ntabwo bishoboka ndavuga nti kiba cyose kibe Martin arambwiye ati humura tukiri aho wa muhungu atarasohoka muri pilote umuhungu maze uwo munyakenya amaze kumubwira ko afite imbunda ahita ahamagara umupolisi ngo yari afite mukuru we w'umupolisi abaramuhamagaye ngo hano ngo hari umuhungu ngo ufite imbunda ngo wikijura ngo ibikini biki wa kumbe uwo muntu ahamagaye mukuru we ari muri ya timu iri gushakisha uyu muhungu
ahita ambwira ati mva wumve ko ubu turi hano aha Kayori turimo turashakisha uwo mujuru ubu nyine turi hano Kayori araha iwawe ataraha ngaha kwa kundi mati nari kuvuga ngo araha n'ibiki amurangira wa muhungu nibwo yahise asohoka muri pilote angira gutya ahita akomeza ajijisha asa n'umanuka akomeza amanuka wa muhanda wose tuduru niba yarabonye ko nanze gusohoka muri ya boutique we ahita akata nyine umuhanda asa n'uwikomereza nyine ashaka kwigendera nyine akomeza agenda nyine nk'ugiye muri gahunda ze ngiye wasa n'undetse nta ni minota 3 cyangwa 4 urumva mu byukuri abo bapolisi bari baraho hafi baba barahageze bageze kuri ya boutique yaho twari turi iyo muhungu Martin ariko wa muhungu w'umujura we deja amaze kumanuka aranakase ikorose kuko yakase tumureba yamaze gukata gutya baba polisi n'imodoka yabo baba barahageze Martin arababwiye ati nguyu akase hano gutya aha neza nta nubwo bahagaze nta nubwo bahise biruka bose baraba polisi bagiraga nko muri bane bahita bakata yakorose bagikata gutya bahise bamubona pyatu pyatu amasasu bahita bamurasa ikibazo rero cyasigaye kuri njyewe urumva njyewe ni njye watanze amakuru ni njyewe umutanze ikindi wibuke ko ari abahungu babiri yagiye kureba muri pilote yacu kandi nabagamo njyewe nasigaranye ibitekerezo bivuga ngo swat abahungu yagiye kureba yababwiye ko wenda yanganirije hasi cyangwa yabonye umugirlfriend kuko ibyo by'umugore byo nari namaze kwemera ko namubereye girlfriend namubereye umugore nambwiye ati icyo ushaka cyose ari cyo nkoresha ariko ntunyice cyangwa ntunanyambure nigiye nibyo nibwo bwo barari nifitiye noneho ikibazo kisigara Martin arambwiye tuzi ko yahise ampamagaza kuko natinye gusubira mu nzu mvuga ngo ntakubitana na babahungu wenda yabampresence cyangwa iki kwa kundi ndi kujijinganya mate wa mukuru warambwiye ati twamubonye twanamurashe twanamwishe ndavuga ati noneho kambayeho kambayeho muri Kenya ngiye gupfira hano abantu bagiye kunyica naba naba bashuti biwe urumva ni urumva ko byagenda kose ni timu bakorana aba yababwiye amakuru ni bamenye ko apfuye baragira ngo ni ngiye umutanze kandi kuko ni ngiye ari umutanze baratabanyica umva iryo joro sinaraye mu nzu nahise mpamagara musaza wanjye twabanaga ndambwira ati rero njyewe byagenze gutya na gutya none inzu sinyiraramo ndafungura ufunguzo ndubika ahantu mpita ngenda kurara ahandi hantu kwa bakuru banjye babagiye n'aha muri Kenya ni n'iryo joro mperuka kurara muri iyo pilote nahise nimuka nahise nimuka ntago nigeye ngaruka ako Kayori kuko umutima warampamiriza gurambwira ati abahungu uko biri kose bazakwica kuko wicishije mwene wabo ariko umuhungu wo mu iduka kampumuriza akambwira ati humura nta kintu bazagutwara ati se bazabwirwa n'iki n'ubundi ni umujura yashakishwaga yari ari ku rutonde rw'abashakishwa umva ngira ubwoba ntaragira ahandi hantu ngize Imana mbona ndimutse ariko aho n'ahantu nimukiye natinye kubanza kuhaba ndavuga ati kuko biri kose bazanshakisha mpita mbanza nkufata isafari ndagenda njya mu kindi gihugu njya muri Congo nuko ngize Imana mbona birangiye amahoro arinde reka nkubaze mbaje no gusuhuza ba deputies bose aho baherereye urakoze ku nkuru yawe dusangije reka nkubaze kuri iyo nkuru nyine hano muri Kenya haba umuco wo guhishira ariko bitewe n'ubwoba ku banyakenya sirito umuntu ashobora gukubitwa cyangwa kugirirwa nabi bamurebera gutya abantu bagaceceka baba ngo nagerageje kuganira na bamwe nyine kumva bavuga ngo baba batinya yuko batanga amakuru cyangwa se bavuga noneho akaba ari bo baza gushakishwa nyine ariko we urabona we watanze amakuru kandi yarandokoye yes icyo kintu wenda sinzi ko babyumva ariko wenda abanyakenya bo dushobora no kugerageza ndakuba tunaganira benshi n'ubundi turaganira tukababwira ko ari umuco mwiza wo gutabarana cyangwa se gutanga amakuru mu by'ukuri ikintu wakoze cyo gutanga amakuru n'abanyakenya noneho batayatanga ubushobora kubabwira iki
ngenegeza ko nubujije reka mbyite gutyo kubera ko hari ibintu uhisha kandi wakagombye kuvuga bikakurokora nkuko kuba narabwiye umunyakenya wenda biri mu byandukoye iyo ntamubwira swat uwo mujura ari kundasa cyangwa ugasanga mbirenganiyemo kandi kuvuga hari igihe uvuga nyine ukabona bigize akamaro kuko hari urugero rw'umunyamurenge twabanaga twari duturanye muri pilote neza icyo gihe umwana we w'umukobwa yafashwe ku ngufu n'umuhungu w'umunyakenya babana mu ipilote akana gasanzwe kagakobwa gakiri gato k'imyaka nk'umunani uwo munyakenya arangije kugafata ku ngufu arakangiza cyane arangije arakaniga arakica ariko kubera ko kavaga amaraso cyane karavaga cyane abona biri bimuraburize wenda amaraso abantu barayabona mu nzu cyangwa se hari ibindi bimenyetso bari mufate barabanye n'abagome ahita afata umunyu asuka muri ka kana kugira ngo amaraso akame ntiyongere kugira arangije atagashyira mu mwenda akajugunya ku muhanda ahantu twari dutuye neza ahita karambika umurambo twabyutse mu gitondo dusanga umurambo wako kana nyuma icyo nongeye kukubwira baza kumenya uwabikoze baza kumenya ko ari wa muhungu wo muri pilote wa muhungu barahunze aragenda ariko asiga inzu y'ikirimo ibintu byose asa n'uhunze gusa by'akanya gato sha abanyakenya barambwira ati ntuzabivuge n'ubivuge n'ugenda kumurega cyane bazakwica babatera ubwoba birangira batamureze ngo bagiye ngo muri zihayasi ngubike utuntu tw'amafuti turi aho nyine ntiba wa muhungu ikigusetsa yaragarusa yongera tura muri ya pilote barongera baraturana ntibamureze ntibagiye kuri potinga kandi hano nubwo tuvuga ngo turi impunzi ariko hari aho ushobora kurega bikagufasha cyane hari uburenganzira hari uburenganzira twemerewe ariko rero ntago ari byo kwihererana ibintu ni byiza kuvuga none hamplis uri mu kuri ni why not utavuga ega buriya nicyo abantu baba batazi iyo utanze amakuru nk'ayo bagukishije ubwawe ndetse urokoye n'abandi yazagirira nabi kubera ko aba ari umugizi wa nabi n'ubundi cyane yes wagize neza kuba nawe watanga ayo makuru umva yarana nubwo wari ufite ubwoba cyane nari ngiye gupfa narajugumaga ntago wabyumva n'ubundi nagiye kubwira uwo muhungu nabuze uko ngira no guhaguruka byari byananiye ngira ubwoba ku buryo amavi arambye ndibwa mu mavi yo mfite ubwoba ni nk'uwanyweye kanyanga nagize ubwoba butarabaho ariko nyine burankiza wa muhungu arampamagarira hamagaye abo bapolisi baba baramugezeho baramufasha ariko nari namubwiye ngo niba ufite n'impeta ya proposo usiguye inyambe ariko ntundaze kuba umugore gusa nicyo wifuza ndaba umugore wa mbere mbe n'uwa kabiri mbe n'uwa gatanu ariko ntundaze ni ikihe kintu cy'ubwoba ni izihe ngaruka zo kugira ubwoba muri iyo sitori yawe ibitekerezo birabanza bikayoba izo ni ingaruka z'ubwoba ukora ibyo utakagombye gukora kuko deja wari ubaye umugore w'abantu kandi byari byakunze ni ukuvuga ngo iyo aza kumufatira nko mu nzu aho ho yari gusiga nteye n'indatwaza ariko nagize imana tuba hanze ariko ubwoba bugukoresha ikintu uzicuza imyaka yawe yose y'ubuzima urumva ni uko nagize amahirwe akansanga ku muhanda hanze ariko ibibazo nk'iyo nyinjirana mu nzu akanyereka iyo mbunda ntacyo atari kugeraho na kimwe kubera iki kubera ubwoba bukoresha ibintu utateguye abantu rero bareka ubwoba abantu rero mureka ubwoba ariko kandi n'ubu nyine iyo mbivuze mba numva ndi kujugunywa mbisubiyemo gusa mpita nibuka ya foto ukuntu yaje kunyegera ukuntu yanyeretse imbunda nkahita numva ndasaze ariko kandi ubwoba ntago ari bwiza ariko kandi ntago buvuga ngo nibabureke kuko buzabwizana utateguye gusa ariko kandi mwige kutinyuka guta ubwivanamo ukavuga hari igihe wotabarwa utari wabiteganyije ariko iyo ucecekanye ibintu kandi nanone si byiza hari igihe bigukoraho nkasezera abadepite ni ukuri niyo nkuru nari mbafitiye nashaka kubasangiza urugendo rwanjye rw'uwo mujura yewe nimuze muhura n'ikibazo muze mutinyuka muvuge hari igihe kuvuga bigira aho bigukura n'aho bikugeza so ndabashimiye rero kera ubwoba bwanjye amavi kera yatangiye kundi mureke ngendeje kuryama murakoze kubana nanjye cyawu cyawu bayi